What's up, my people? How are you now? My name is KABERA from Rwanda and here is International Cinema Service and Program of Punisher. Rata King James, no fish is ngo, abantu bavuga ngo wakoze ubukwe. Nibyo bintu ntabwo nigeze mbyemera ariko se icyamamare nkawe cyakora ubukwe abantu nibabimenye ibyo ngibyo tubyihorere nta nubwo binandiye ubu ni n'icyo kintu wambwiye ngaho mbino nkumenera ibanga aha noneho naje iryo banga ryawe ni irihe mbona narahiriwe waramaze ibyo ngibyo se nibyo wari ugiye kumbwira nanze ugiye kumbwira akantu keza gatwika niba warahiriwe se njyewe narahiriwe genda sinagukinisha ndakwiyanyisha ariko se abantu bafite amafaranga mumenyera twebwe tutarayagira ariko ubworuma abantu yaravuze ngo kabiri kuri kabiri n'ubundi nabirenga Rata King James, ndakwibuka kera uri kumaguma ukiririmba twa turirimbo kwawe twakoze ku mitima y'abakobwa barabibonye ariko ubu ngubu usigaye waragafashe ufite inganda supermarket ndetse n'ibindi nawe ugira ikintu umbwira Turacyaribabandi nigumfu ndi mwana ureke babandi bagiye hanze bagata u Rwanda ndavuga basafi ba Priscilla ndetse na ba Kamishi ntabwo bazi ukuntu u Rwanda rwabaye amata n'ubu ariko se ibintu byose twavuze hejuru ufite kugira ngo ubibone ubibonye mu gihe kingana gute umunota nimba byaragufashe umunota reka nanjye ngende ngwane wenda igihe kizagera bigereho Hola my people, mwakoze kureba ino video. Ni video challenge indi mwanza cyane bita Turacyaribabandi ya King James. So guys, rero ni indirimbo yasohoye mujye kuri platform ziwe mu mutwikire mute mugaru kuri KABERA series. Ikintu cya mbere like, comment, share, ibyo byose bakeneye kandi guys, ikindi kintu tebagirwa remember subscribe mu kanisa sabu mu turemere. Reka nuko asikagezo challenge za mbere, like za mbere kuri KABERA series turi kumwe. Ciao ciao. Subira mu nyanya. Hola my people mwakoze kureba ino video ni video challenge imaze Kamichi Action Nimba byaragufashe umunota reka nanjye ngende ngwane wenda igihe kizagera bigereho